Perezida, biragaragara ko bitabaye ibyanga, Rayon Sport uko yitwaye muri CECAFA ifite n'amahirwe yo kwinjira mu matsinda ya CAF Confederation Cup, dukurikije tombora mwagize, nubwo n'ariya makipe nyine aba afite uko yitwaye mu bihugu byayo. Mu bakinnyi bavuze, numvise utavuzemo rutahizamu, wakomeje kuvuga hagati cyane. Niba ntibeshye, haba harimo na rutahizamu muri buzane, niba ntabyumvise nabi? Muri babiri basigaye harimo umumediyateri cyangwa se umukinnyi wo hagati na rutahizamu. Ngira ngo mwarabibonye. Kameni n'abandi bataka dufite bakeneye indi profile. Wenda nkawe rigana urabyumva neza, profile dufite, abatoza bagaragaje ko dukeneye indi profile ikina imipira yihuse imbere y'izamu. Ubwo ibyo ari byo byose, nimuganira n'abatoza bazabibasobanura neza, ariko bavugaga yuko hafi ya Kameni hakeneye undi muntu umudahusha imbere y'izamu. Uwo nawe rero ndumva twamubonye, kandi ni profile niyuzuzanya na Kameni bizaba ari urundi rwego. Ubwo hakaba hari na ba Mubaraka, hakaba hari na ba Sumani. Murumva yuko mu gihe twajya mu mikino myinshi tuzaba dufite squad ihagije. Rero ubundi twabonaga mutangaza umukinnyi Mohamed Ouattara, birahagije cyangwa hari izindi ntwaro mwakongeramo kugira ngo ukwezi kw'abashampiyo kuzaba ukwezi kuzarangwa n'ibyishimo ku bakunzi ba Rayon Sport? Intwaro zatwaye CECAFA zagaragaye yuko zihagije, ariko iyo urota binini, iyo utekereza binini, ntabwo urekera aho ngaho, kuko CECAFA yatweretse yuko, abatekinisiye batweretse ko dukeneye kongeramo abakinnyi batatu byibuze. Umwe mwaramubonye muri défense, ni igishyitsi kije gufatanya n'ibindi kugira ngo dufunge izamu na bya bitego bibiri muri CECAFA batwinjije bitazongera kwinjira. Noneho ngira ngo hari aho mwagiye mubona dutsinda kimwe, bibiri. Ubu turashaka kuzamuka umubare ugahera kuri bine kuzamuka, ariyo mpamvu tugiye kongeramo abandi bakinnyi. Abareyo bitegure yuko bikunze uyu munsi hari indi ntwaro turi bwongeremo ikomeye cyane ya kirimbuzi, ndetse n'indi dushobora kongeramo uyu munsi cyangwa ejo. Abareyo rero Abo bakina muri iyihe myanya, Perezida? Ntabwo uciye mu ijambo. Abo bakinnyi umwe babiri? Umwe akina mu kibuga hagati, undi ni umwataka. Ko twifuzaga ko buri département tugenda twongeramo imbaraga, umuntu yavuga muri médiane twarahabonye, ubu colonne vertébrale yacu twongeramo undi mukinnyi umwe n'undi imbere, ku buryo turinda izamu bihagije, tukanasatira izamu bihagije. Ibyo byose ariko, perezida, tufite amakuru ko mugomba kuba mwatanze liste bitarenze tariki 15. 15 ni ejo ku wa gatandatu. Abo bakinnyi babiri murizera ko mushobora kurara mubatangaje, ku buryo ejo bazajya kuri liste bazakina Confederation? Ngira ngo igisigaye ni ukubatangaza, naho ibindi byose by'ingenzi byarangiye, ku buryo kubashyira muri lisite ya bagenzi babo ababishinzwe barimo barabikora. Ariko igisigaye ni ukubamenyesha abakunzi ba Rayon Sport, nabo ni amasaha twabamenyereje dutegereje, naho ibindi byo byose byarangiye. Perezida, hari amazina twabonye ari kuvugwa muri abo bakinnyi muza gushyiramo muri ibyo bishyitsi, cyane cyane mu kibuga hagati. Twe twabonye Umurundi witwa Mukono Eridinho, nawe akina mu kibuga hagati. Wenda ayo makuru hari ishingiro yaba afite ko ari we uza gutangaza, cyangwa se no kutubwira igihugu wenda ibyo bishyitsi biraza kuvamo? Nabonye nyine itangazamakuru ni byiza yuko mushaka amakuru, ariko mu bakinnyi batangajwe hari abari hafi yabo, ariko ntabwo ari byo. Dufite abakinnyi baturuka muri Afrique de l'Ouest ndetse no muri Afurika ya hano, bamwe mu bakinnye CECAFA niho twarambagije cyane, kuko ari abakinnyi twagize umwanya wo kureba. Ariko harimo n'abandi bashyashya. Ni muvumba yo mwembyewe. Hanyuma perezida, hari amakuru amaze iminsi avugwa yuko namwe mushobora kuba mwarashimwemo abakinnyi. Uvuga ngo hari amakuru cyane cyane, reka tugaruke kuri Jingale, bivugwa ko ekipe ya Al Hilal yaba yaramubengutswe. Haba hari ibiganiro hagati y'ama ekipe byabaye? Haba hari icyifuzo wenda baba baratanze, wenda mukagisubiza inyuma cyangwa se mukaba mukigikonsidera kukiganiraho? Muduhe amakuru kuri iki kintu cyakomeje kuganirwa, perezida. Ni amakuru nyine abantu bavuga, ariko twebwe nta cyifuzo, nta busabe twabonye, nta kipe n'imwe uratugezaho ubusabe. Uretse ko n'uwatugezaho ubusabe, ukurikije inzozi dufite imbere, haba hakiri kare cyane. Projet yacu, ngira ngo nk'uko Rigani yabivuze, ni projet ifite indoto zigeraho cyangwa zirenga aho ngaho abo bifuza abakinnyi bacu batekereza cyangwa bari. Ubu rero abakinnyi bacu tubafite bose, kandi muri liste turi butange bitarenze ejo, abo bakinnyi bose barimo, nta mukinnyi n'umwe turarekura. Cyane. Hari amakuru navuga kuri mwe aracyari nk'ibihuha, ariko ndashaka kumva avis yanyu, nubwo wenda mutarabona ibaruwa igira icyo ibabwira. Amakuru avuga yuko Super Coupe hari kugenda harebwa niba yakwigizwa mu kwa mbere, amakuru avuga ko hari ibiganiro bikomeje nyine hagati y'umukeba na federasiyo. Perezida, ntuze kunsubiza cya gisubizo abantu benshi bahita bavuga bati twe turabyumvira gutyo mu bihuha, turacyategereje. Ese mu gihe Super Coupe yakwimurwa igashyirwa mu kwa mbere, Rayon Sport mwe mwiteguye kuba mwategereza icyo gihe, cyangwa mwayiboyikota mukavuga muti ubwo bitwiciye gahunda natwe twari twarapanze? Mwe Super Coupe muyiteguye gute mu magambo magufi? Ese haramutse habayemo impinduka mwiteguye kubyakira? Twebwe FERWAFA yatumenyesheje amatariki, tuyashyira muri gahunda muri plan yacu, ku buryo iyo biramutse bihindutse byaba bitwiciye plan. Twagakwiye kuba twarahashyize indi mikino twifuzaga gutegura, camp hanze y'igihugu, kugira ngo tujye kumenyera n'imikinire yo hanze y'ubutaka bwacu. Ntitwabikoze. Ikintu cya mbere ubwo twavuga ni uko hari igihindutse byaba bitwiciye gahunda, ku buryo kubishyira mu kundi kwezi biba binatakaje umwimerere w'igikombe. Ubundi si nzima ahantu hose, Super Coupe ni umukino ubanziriza shampiyona. Rero biramutse bikozwe gutyo yaba yiswe wenda tournoi yindi, ariko niba ari Super Coupe ikwiriye kubahiriza gahunda kugira ngo ikomeze igire rya reme ryayo n'umwimerere wayo. Twe rero nta kundi nyine, ubwo byaba bigenze gutyo twareba uburyo twajisita porogaramu yacu, ariko kubishyira mu kundi kwezi natwe twazabyigaho tukareba niba bishoboka, kuko niba dutekereza gukina shampiyona, tugakina igikombe cy'amahoro, tugakina izo match za CAF Confederation, ugashyiramo andi ma match, buriya biba ari ubunyamwuga butari bwinshi. Kandi twizera yuko federasiyo yacu na Rwanda Premier League ari abanyamwuga. Turabasaba yuko gahunda baba bahaye abanyamuryango twajya tuyubahiriza. Ariko rero hirya y'ibyo twebwe turiteguye. Izi match turazifata nk'izidufasha kwitegura, ariko ni match dushaka yuko zidufasha mu bushobozi, ko nk'uko nabivuze, umufatanyabikorwa waje muri iki gikombe agashyiramo ingengo y'imari, nibayizane nyine abantu tuyikinire, tuyihatanire. Rayon Sport ni ekipe yirwanaho, ishaka mikoro muri prize money tubona. Turamutse dutwaye ibyo bihembo bishobora kudufasha gukemura ibibazo dufite ndetse no gukomeza kwiyubaka. Ese mwe ko mutarekeramye cyangwa mwe mwakiriye nyine ko FERWAFA ari itegura amarushanwa, Super Coupe ubusanzwe yabaga ari amakipe abiri, perezida, ejo bundi tubona bayane. Hari n'abavugaga bati na Rayon yari yiteguye kwandika, ahubwo igira ikibona umukeba aranditse leti iyo twandika byari kwitwa ibindi, ati mugize neza ko ari mwe mubyivugiye, turi twereka tubivemo. Mwe ibyo kuba yarabaye amakipe ane, ubwo match zikiyongera zikaba ebyiri aho kuba imwe, nta. Nta kibazo mwe mubifiteho? Twebwe ni ikintu cyose kizana amafaranga rwose, turi open kandi kigateza imbere na siporo, kubera ko amakipe abaye ane bizamura compétition. Urumva tuzaba dukinnye match ebyiri zikomeye. Turamutse dukinnye tugatsinda kuri Polisi, tugakina tugatwara igikombe, birongera umubare w'imikino mu maguru y'abakinnyi bacu. Ariko twe turanabibona nka business. Umuntu wese uzazana igitekerezo cya business ariko kitica umwimerere wa siporo, twe turi tayari. Uvuga ko twari kwandika rwose ntabwo ariko bimeze. Twebwe tugengwa na FERWAFA mu birebana n'umupira. Igihe hari igitekerezo cyatekerejwe kikaba gifitiye inyungu Rayon Sport mu buryo bw'imikino n'ubw'umupira, twebwe tureba inyungu za Rayon Sport mbere y'ibindi. Hari bisi rero, abareyo bari kuvuga bati BK nk'umufatanyabikorwa ngo yiteguye kugurira ikipe bisi, abandi bati na Airtel nayo irashaka kugurira Rayon Sport bisi. Hari aho uzatebye akavuga ati ariko urubuga rw'imikino mwe ntimwashaka ukuntu mwikusanya namwe mukagurira ikipe bisi? Perezida ngo bisi zabaye nyinshi, mwabuze aho muzikwiza. Bimeze biti bya bisi tutarashyiraho iyacu y'urubuga rw'imikino? Tuzibonye zibaye nyinshi byaba byiza, kuko dufite kipe y'abagore, dufite kipe z'abajene, z'abatoya, dufite na Rayon Sport y'abagabo. Bisi niziba nyinshi, buri kipe izagira ekipe yayo, kubera ko izo ekipe n'ubundi tuzikodeshereza amabisi. Nk'ubu dufite bisi itwara abahungu, dufite bisi itwara abakobwa. Buri wese uzayizana tuzayakira, ariko abo bafatanyabikorwa bose turi mu biganiro. Mu biganiro duherukana na Airtel muri iki cyumweru gitangira, ni uko twahanye iminsi 45 nyuma y'ibiganiro twagiranye, ariko n'ibiganiro bya bisi na BK, kuko BK ni uburyo. Murumva dufite ekipe y'abakobwa ikomeye, murabizi tugiye no gukina CECAFA. Kimwe muri bya byumweru, muri cya cyumweru cy'abashampiyo, abakobwa nabo turashaka ko bikonfirima nk'abashampiyo ba CECAFA. Bazakina ku itariki 21. Ubu bari muri camp kuri hoteli ya FERWAFA, niho bakorera camp. Turifuza yuko iki gikombe nacyo gisigara hano mu kwa 11. Byazakunda Champions League yazabera hano y'abagore, nayo tukayikina. Abo bose rero bakenera transport ya buri munsi, kuko hari ubwo ikipe imwe yakinnye n'indi yakinnye, ku buryo ufite bisi ebyiri rwose, abagabo n'abagore bose baba bagenda neza nk'abashampiyo nyine. Hanyuma perezida, ku munsi w'ejo umukinnyi witwa Niyonzima Olivier Sefu yagaragaye kuri federasiyo y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda mu masaha y'isaa 4, ngo nta kindi cyari cyamujyanye, yari yagiye kubaza aho dosiye ye yo kwishyuza ekipe ya Rayon Sport igeze. Aravuga ko mu murimo 6,100,000, akavuga yuko ngo mwari mwamwemereye kuyamuha nyuma ya Rayon Day. Bya Rayon Day bivaho, bivugwa yuko ngo mwongeye kumuha nyuma ya CECAFA. Nyuma ya CECAFA ngo yongeye kubabaza ngo abura igisubizo. Case ya Sefu imeze gute kuri ayo mafaranga? Ariko natubwire n'ibya Kouyaté utari kugaragara mu myitozo, nawe biri kuvugwa yuko ngo mwaba mutakiri kumwe, bimeze gute? Okay, ubundi uyu mwaka twagize ibibazo byinshi by'abakinnyi. Mwabonye case nyinshi twagize muri CAF na case twagize muri FERWAFA. Ni case z'abakinnyi bagiye baturega, bamwe bagiye, abandi bari bagihari twatandukanye. Zari case zifite agaciro kagera muri miliyoni 97. Uko ubushobozi bugenda buboneka tugenda dukemura imwe ku yindi. Abareyo barabizi, namwe murabizi ko amikoro yacu tuyakura muri match mu bafatanyabikorwa. Hari zimwe twarangije, case za Badafe, abitwa ba Diallo murabizi. Case ya Kouyaté nayo yari yageze muri FIFA, ariko ubu yarashoje. Mpita nanababwira yuko twasinye amasezerano yo gutandukana ku bwumvikane. Kuko yatwerekaga yuko atabona umwanya wo gukina uhagije. Hari natwe ibyo tumugomba, turicara mu buryo buri amicable cyangwa se bw'ubwumvikane. Umunsi w'ejo twaratandukanye. Ibyo bikaduha amahirwe yo kuvuga ngo abandi nabo tubona bashobora kuza kutwongerera imbaraga bashobora kwinjira. Ikibazo cya Sefu rero kiri mu byiciro cy'ibibazo nk'iby'abandi. Buriya dufite ibibazo n'abantu n'abakinnyi benshi batari barahawe recrutement zabo umwaka washize. Harimo bo rero bamwe twagiye dusoza neza, harimo abagiye muri Polisi nka ba Chris, nka ba Aimable bagiye muri AS Kigali n'abandi. So harimo rero abo tutarabasha gusoza neza, harimo na Sefu. Sefu nibyo tumufitiye amafaranga 6,100,000, twagiye dupanga kuyamuha ariko ugasanga ibisubizo ntibibonekeye igihe. Nawe ari mu bakinnyi, uretse nawe n'abakinnyi nka ba Emery, abakinnyi nka ba Fiston. Ni urutonde rw'abakinnyi benshi bakinnye batarahawe recrutement zabo. Harimo n'abo tugifite muri Rayon Sport, yemwe twinjiranye nyine ideni rinini cyane ry'ama recrutement ku buryo bitashobokaga guhita turikemura ako kanya. Byagiye bisaba ko tugenda tubikemura gahoro gahoro. Ibyo nabyo biri muri icyo cyiciro. Sefu turimo turashaka ubushobozi. Ibi ubu dutegereje ibihembo twatsindiye bya CECAFA, nibitugeraho ndumva ideni rye nawe tugomba kurisoza byihuse. Perezida, ngira ngo muduhaye umwanya uhagije, twasoza tubaha umwanya mugatanga ubutumwa ku bakunzi ba Rayon Sport bose bari hirya no hino mu gihugu, hanyuma tugakomeza kuganira kuri uku kwezi kw'abashampiyo. Ukwezi kw'abashampiyo cyangwa se Champions Month ni ukwezi gufite intego ebyiri. Intego ya mbere ni ku bakobwa, kuba tugomba gutwara CECAFA y'abakobwa ikaduha amahirwe yo kuzakina Champions League. Intego ya kabiri ni ukwiqualifiya muri phase ya mbere cyangwa préliminaire ya mbere muri CAF Confederation. Ibyo ngibyo, izo nzozi tuzazirotora itariki 31 ku bakobwa n'itariki 13, nako 12 z'ukwezi kwa cyenda ku bahungu. Ndagira ngo mpamagarire abakunzi ba Rayon Sport, nizo mbaraga zacu. Ubu Rayon Sport ifite ibibazo bitandukanye, ifite inzozi zitandukanye. Kugira ngo tubashe kuzigeraho, umukunzi wa Rayon Sport ushoboye kwishyura itike ndetse n'utabifitiye ubushobozi ashaka izo mbaraga, avuga ati: "Ntanze umusanzu wanjye kugira ngo wa musaruro wo ku itariki 31 ku bakobwa, wa musaruro wo ku itariki 12 ku bahungu, tuzongere twishimire iyo ntsinzi, ariko tunategura intsinzi ku bahungu yo muri préliminaire ya kabiri izaduha noneho kujya mu matsinda." Turasaba rero abakunzi bazaza ari benshi rwose, bagura amatike. Sold out yabaye ku Mahoro ari abantu 45,000, ntiyananirana ku 7,500 i Nyamirambo, ku buryo ejo twaba twakoze sold out. Ariko hirya y'ibyo turifuza no kuzashimira abafana, tukabaha ayo majezi, tukabaha izindi mpano zitandukanye. Turimo turaganira n'abafatanyabikorwa bacu BK, Skol, ku buryo twagira uburyo dushimira abakunzi bacu. Ariko abakunzi bacu nabo nibaze bashimira abafatanyabikorwa bacu, banashimira abakinnyi bacu. Ibyo turimo kubaka n'ibyo turimo kubigeraho, buri wese yumve yuko tubigezeho ku ruhare ku cyo yagizemo uruhare. Murakoze cyane. Yongera gusaba itangazamakuru, mukomeze mutube hafi, dukomeze kubaka uyu mushinga. Mpamya neza yuko mu myaka 2, 3 iri imbere, ibyo tubona mu baturanyi bacu by'umupira umaze gutera imbere, natwe twabigeraho. Perezida, reka dusoze tukubaza jezi Mathare United. Mu byo twaganiriye, muzalaunchinga jezi nshya za Rayon Sport zamaze kuhagera. Icya kabiri ni abakunzi ba Rayon barimo barandika bavuga bati: "Se ko jezi bakinanye ari nkeya, nta stand mwashyiraho mugacuruza na jezi, amafaranga yinjira muri ekipe akiyongera?" Jezi ku bafana, jezi ku bakinnyi za Rayon Sport bihagaze gute? Abe ariho dusoreza. Jezi, reka mbere kuri icyo ngicyo, iriya jezi twakinanye ntabwo ariyo tuzakinana muri 2026, 2027. Iriya ni jezi yari iya CECAFA gusa. Ubu ngubu ntabwo twayikoramo jezi zindi, kuko turifuza ko jezi tuzakinana ariyo iba jezi y'umufana umwaka utaha. Iriya gusa ni iy'urwibutso tuzaba duhaye, kuko nta ziriya twakoze nizo zihari, n'izo tuzatanga zizaba ari umukinnyi uyambuye akayiha umufana. Ntabwo ari duplicate cyangwa se ntabwo ari replicate yayo. Kuri jezi rero, mu biganiro dufitanye na Jairutse, abafatanyabikorwa bacu, nuko ziri buhagere muri iyi weekend, ku buryo ntabwo turifuza yuko ziba unveiled cyangwa se ziba zigaragazwa mu cyumweru gitaha, kuko jezi izabanza kuza n'iz'abakinnyi gusa, ariko turimo gutegurira noneho umufana akabanza akayireba, akareba ubwiza bwayo, akubaka urukundo nayo, tukanamuha n'umwanya wo kuzigama amafaranga yo kuyigura, ko turifuza yuko nyuma y'uko tuyi-unveilinga cyangwa tuyigaragaza, icyumweru kimwe, bikabije iminsi 10, dutangira noneho kugurisha replicate. Abafana bacu muri iyo minsi 10 bagatangira kuzigama ingengo y'imari itari na nini cyane yo kubafasha kugura. Ariko harimo abatubwira ati: "Turashaka kugura kit yo mu rugo, yo gusohokana, ndetse n'iya gatatu." Urumva umuntu aravuga ati: "Ndashaka kuzigura zose." Ni ingengo y'imari itari ntoya. Tubaha igihe cyo kugira ngo ibyo nabyo babashe kubizigamira. Tugushimire cyane, perezida, murakoze cyane ku kiganiro cyiza tugiranye. Mwakoze cyane Claude, mwakoze cyane Rigani, mwakoze cyane Axel. Ni ukuvuga ngo mwese turabakunda cyane, muri ab'agaciro mu iterambere ry'umupira. Urakoze cyane, Perezida Murenzi Abdallah, perezida w'ikipe ya Rayon Sport. Ikiganiro kirekire tugiranye, reka tuze tugisesengure.